Wese kuri kugenda no wigitondo zindutse. Ya mihanda yawe isizemo. Isizemo wagiye kwigena. Hande se bande ntabwo ndi kuvuga imihanda rega ndi kuvuga ya kanivo ya urara. Hanyuma so reka manza nkubaze. Cyabyana 30 sizi wanyu byibisigiye. Gusa abana 19 baye 30 ni kandi niyo ba 30 ntabawe. Ntagara wanjye ariko so wubasigiye. Kine mbasigiye umugore. Reka na umugore wawe akibyana 30 ngabishobora. Ahubwo biwabizirisa ibintu bipfundikira mu kadogo. Akuse nimba utagira n'icyubahiro nta n'ikinyabupfura. Bajye uba ndapfundikira abana mu ndobo se ndibijuje. Bose ijumba ariko se we ni ikijuje. Kajondikwe ni nkuba mwijuje. Wacyano urakomeza kunuka. Ndaza kuguturitsa. Ese urudutse ahubwo nuko kuri kuryana. Ukuri se mu byo wavuze kuri ahubwo gye ubundi kwibaza. Ubu nawe bagutumiye urutanga iki gitekerezo. Gitekerezo se ahubwo watanga iki? Njyewe mfite byinshi navuga nk'umuntu w'umugabo wahuye n'ibintu byinshi. Ubu se wowe uratubwira ibyo kujya mu makane. Ariko se reka nawe mbanze nkubwize ukuri. Waratwereka igitekerezo cy'ukuntu barucuruza. Barucuruza ibyo ngibyo ni ibyanjye kandi nibanga nta muntu wabimenya. Ariko wowe ibintu ukora biba biri hariya ku muhanda nta muntu utari kukure. Iyo papa agiye gutumira abantu mu muryango nawe akakuzana birambabaza nuko. Hanyuma se gisi ni umuntu? Uri umuntu. Hanyuma? Ntabwo uri uwo mu muryango. Gute se? Uri uwo mu ikanevo hariya mu biraro. Ariko harimo n'agasimbi. Utagerekaho n'ibyatsi byamezemo. Ariko si ibyatsi ni jaride. Wateye se? Wapi se hari imejeje? Kamera urwiri mu zuba. Nta gitunguranye kuko n'ubundi si cyo kimera cya mbere cyaba kimezemo. Tangwe ko harimo n'urubingo. Wapi harimo ubwoya? Oya, oya zameramo n'ibiti kuko biriya byatsi biri guhekenya nako utamira ngo uri kumwe. Bizameramo. Si mwebwe mwanze kumfasha se? Kwanze kugufasha iki? Wavuye mu rugo hari umuntu kwirukanye. Mu rugo izo jaride biri kujya kuraramo ngo nako ibyo byatsi ntago hari yo jaride bateye neza. Ako nge ntago nabwihanganiye kari agasaza. Musaza yagutwaye iki? Kari agasaza kakubitaga inkoni. Neza neza ukagira ngo ubwonko bw'imitsi buraturitse. None se reka nkubaze. Ujyaga kugukubita. Nta makosa wakoze. Gukira umupira warananiranye wahereye kera ukananira nawe ukarara hanze ntawe kubwiye ngo waraye kwande waraye kwande umwana ugenda urara gusaba mu gasozi abaho hanyuma se reka nkubaze niba narashakaga kuharara niwe wabaga wanjyanye washaka kuharara ubwo burenganzira wari wabuhawe nande kari agasaza njyewe ntabwo kari mu ntegeka sawa rero ubwo utashakaga gutegekwa uzajya uraramo hari imbeho igukubite imvura ize imivi gutembane bagutore mu bishingwe pfiri arubizi se neza ndabizi njyewe neza nzajya nzanire mu gikoni mu gikoni bazagusangamo bagufate nk'umujura tuye ko batagutwara kuri polisi nzahita mbiba iranzi yose nzajya kwereka abahita bayimereza mvuga ko mwanyihakanye mwavuze ngo ndi ikinyendaro ngo ni ahantu nakibesha ngo ndi umwana ngo ntabwo mwambyaye kandi hari n'ibyangombwa bigaragaza ko mwambyaye yego ye uzagende wibe uzagende wibe nimba leta niyo izaza gushyigikira abantu b'abajura abantu biba abantu bananyiranye umuntu wataye iwabo umuntu utiga uzavuga ko bakwimye minerivane nzavuga ko bayinyumye nyi okay uzaje nubivuge none abaturage barahari n'abaturanyi bazabyemeza barakuzirega ko kaguru kakunaniye uburara ari cyo kintu cyawe ari byo ushyize imbere bazanagukubita imbere y'imbaga umuntu wajya kwiba bogisa n'amakariso kandi ayasize mu rugo aragira ngo se bogisa sinu ari mwanze kuyingurira karagapfuka mu mwoko kwa korode nibye narakije kugira ngo njyemo nako nambara mu maso nimukaje mumbona n'icyo njye kubiba ayima samakariso y'abakobwa yurayamba wayiba nagiraga ngo nzagira oya ni ingeso yari yakuze ni ingeso yari yakuze uburi gukuze ureka ahubwo nkubwira urumva burana ahubwo byagenze bite kwa daruka kugukubita mu mudugudu nuko ndayitonze re waretonze witonze ahubwo uvuga ngo wabonye ahantu hacya usigaye wiba nawe tuzumva amakuru bagukubitiye niba nkubite nzavuga ko ari mwebwe mpa mwanyohereje ok sawa uzabivuge bazareba nimba twebwe tugushyigikiye cyangwa twari dusanzwe tugushyigikiye bazavuga ko ari cya gisore cy'ibyanwa kuko n'ubundi ureba nk'ikihe oya ntari ibi ngiye mu bana banjye uzabaze abana banjye ni 19 hanyuma se gahene wejo bani ni 2007 kwa korode oya korode nanjye iki uretse se ajya kwiba ibyo 2007 uzi ibyaha byagenze gute niwe wari mwohereje oya ni wowe ayo mafaranga yari yatoye ayatora mu nzu y'abandi ikinze acurugi munsi y'uburiri hanyuma munsi y'igitanda cyo kwa korode abaye umuhanda yego uri ariko wubatswe nawe n'umuhungu wawe yego eni kiki nashono kanje kubaka munsi y'igitanda urumva atari iterambere vuga tukuba munsi y'igitanda ariko ubundi reka nkubaze uwo muhanda uzwi nande hanyuma urumogi rwo ko rucuruzwa bizwi nande n'abarunywa n'umuhanda rero uzwi n'abawucamo we n'umuhungu wawe urishuwa se kari bo bonyine cyane rwose ehe inzira kari nyabagendwa biterwa n'abantu ibyo byonyine ngiye mu rugo abantu 19 n'umugore wanjye wa 20 turahuza umuhanda kandi tuwucamo twese twemye duhagaze niyo mpamvu rero umunsi bazamena itara mwese nzabona isura bihombanye nk'ibyo ngiye mu njojorerwa nta muntu ufunga umuryango wose bazamfunga cyangwa bajyana umugore undi asigaye yita ku bana banakize rero wowe ntuzongeye kunzana muri ako kajori kawe ngo nakanwa ndakubwiye ngo kiro stop kandi ubwo twanakomeje ugatukana gutya akajori itareke amahanga Sino no, musaza nuko adafungura byageze. Ntangira kwa mangu.
Wevie. Ora ndoga magara gute. Sikugo yagira ngo nabantu bari kwitambuka bari kumutera. Kose na rwose mu buse wasanga yasinziriye. Urano musanga. Umuntu wibarutse ibisore bingana gutya utarayo nabandi batari baza. Cyangwa se bakaba yanapfuye. Ntwabona amagara yashaka kuraga. Yera rwaye se. Nuse ndo amagara gutukoresha. Gero mwana amazi minsi ntana ga telefone fite. Ariko noneho nazanya kwa madame. Ngo madaki? Damu. Kuki mu nyumvira? Tambira ko waje kurongora sha. Nara kuzana umugore bro. Wase kandi ni iki byakongoje? Yanyongoje se ni iki byanyongoje se nkuze? Nakuze ariko n'amafaranga ufite kuzana umugore. Imyaka 30. N'amafaranga ariye? Imyaka 6. Wizigamye ngaya nyira imyaka 10. Aya wiva ngo kwizigama, ayo nizigamye yose aradutunzenye na madamu wanje. Opfuye nabireye. Je nta kibazo rakamfe nabi ahubwo se. Kishye mu cyari yawe ntibyakondaka. Uri umusore. Nkaho rugiye kujya kabundi zo good moment. Uri wizasho. Se wanyumvise. Bura wemera ko muri umuntu yirindirizo umurimo azakora n'umuntu n'ujya kugira ngo nzategereze ngo ndigushaka amafaranga se maze imyaka 6 nyashakisha wasubira mu kama baye baye ntavuze n'umuntu no hahandi dore wa mukobwa kwakunda rwo rwamagara tafoza cyane rwose naje kumutera uko asperancia cyane aya ko asperancia azakumira itarawo namuteye inda dore mu ngo yaragiye kubyara ndavuga ndi rero urabona iwabona bo ntakuntu baba byumva ndavuga ntura mwana wo bandi nabyo ariho bakamutoteza basanga ibibazo biravutse umwana wanjye akazabaho nabi kamuzane mushira mago. Ngo twana muri ka gashambrete kanye nibera. Awe. Kandi umuntu ubize ngo ubona utanteza muze. Cyo kintu ntabyo mvuka. Cyo cyemeza cyo ntacyo rafata. Ebe no bakanje ndabona baje. Aho bundi se. Ari ka kusingo sasa. Ah, salam. Eh, salam kanyumba. Eh, wowe meze bitere bakakagabo kare karazime. Azime. Sikanjo akihuzo. Ase uhirangegerera. Wakaje. Are ubune bw'abageta. Ari ubune bwo kuva cyari cy'urumwana bw'igifite wowe. Iyi ni nzara ya mwaka mbere. Ndemba kwiye. Ye mu meruka ndi muto ntihuta nkingana n'uko. Ubu ngubu narabyubushye nagiye ndaye. Kabaye nkaga. Ngo siyo rijoza aho. Ahubwo reka nkubwire. Ubu ibintu byo gusema. Ingegera tuyiruka. Ari ikibazo cy'uko muzerwa. Nayi muri kubuza mwikandagira. Muzegereza hano turiye kwaza byiza. Kanji yabaye nkagatana. Gatana cy'umunzi. Kabo kagenda kayehera. Dona woni kasigamese. Doni sinzi urunyo. Urabona ngana nako. Ubu uyu mwana yirwa mu kiraro agira iki? Mwamushyigiki. Papa uyu nguye rwose birakabije. Umuki? Mu kiraro. Aha ni basereka madama. Yatorotse urugo cyakwiraho n'imayi bobo. Uzi katakiba mu rugo. Simwe mwanyirukanye se? Aha so kwirukanye gute? Kubera ngo nari narabibye. Giruta barakwirukanye kubera ni nawe wirukanye ubundi hagatahonga. Namase. Wurira kambaze vuga iki gifite abana 30 nabawase ntabatunze sabe wase nabajura ariko yabije ufite imyaka 2 nabazi kwiba hari cyo mikwaje se kirabitwaje basi nawe cyaba wiba ariko bamunye nako nari binjye mu ikanevu yanjye siniba ariko mbajye aho ngaho ameze ho umutwe uzwa n'iki ni mutiba n'utwe ni by'abantu ukambaje abandi aka kagasaza kare mu bitira se wabona yarapfuye umuntu atahamagaye nkugiye kuraka ibi ntago bisobanura bamuze Turabasore turabasore yaranapfuye kabisa amaze gusaza wasa matwi kigata cyo uri amaraza buriya mu ndumva sikare ya kabiri ya gatatu ngiye gutuma mu basikari n'uro gidore mu patamo rwaje ngiye gutuma mu basikari bayita kore kakore nzoka mu kare Fasimwana baby. Yes darling. Umurashona se? I understand. Abona nari kibogara gishimishije imana semwana. What are you saying? I can't understand. Me, I love you. You love me. I love you too, baby. You know I love you so much, right? Yeah. What? Sasa. Haribi. Arakantu naguteguriye. Na Sheri wanje. Uri kunyumva neza ariko? Yeah, a bit. Bitewe n'ukuntu gukunda. Yes. My love. Are you sure Emmanuel? Yes, my spirit. Hari aruguru ku igikondo. Hari ahantu nakuguriye akazu. Yes, ariko numva akazu utajya ngo ni gatoya. Ni ikizu cyiza gishimishije mbese kigukwiriye nk'umusheri wanjye mwiza cyane imana yasize amavuta pe babe I can't understand what you are saying what are you saying yewe naguri kubyumva neza house to you oh house you bought a house for me
Oh my goodness, you bought a house for me. Oh my baby, thank you so much. Thank you darling, thank you. I love you so, so, so much. Moyo wangu, unakupenda sana. Niko papa, bituri kubana unaona ibi? Yes my boys. Ndabona mwatake ni gazanje. Baba ni batoto wangu. Usino bya bini cyari kuvuga mu Banyarwanda. Ahubwo nange ubwo numwe. Ahubwo kiriya gipano wajya ngo yakina basket. None se byabite se bya yashize. Ahubwo se uramukobwa bari kumwe. Barumere kuvuga mu rukumva ari cyari kuvuga. Ahubwo ndi kwibaza ibyo si cyo kibazo. Ahubwo papa bari kumvikana gute katanagize mu kiburamo. Ni umuzungu. Birashoboka. Ariko papa bari kumvikana gute katageze no mu kiburamo. Se mara umuzungu papa nawe ngo ni inzobe ngarabye gutwizera. Tabishateje gambara bigiye kumushangikiraho. Cyangureyeho. Cyane uruhumbu. Tatije. Ari ya kote yabikagamo ubugarisha. Twabona aho ngo umuzungu akaba yamuhinduriye ubuzima. Ariko si gusabana mu mwesheje nita. Bira bigambo papa asanzwe abivuga. Ah, biriya suro cyangwa si ibintu bisanzwe. Bisanzwe gute. Bira bintu ari kuvuga ngo byamandi gango byamaki. Sibye wa muhungu kwa Yovina rahiri. Umwe bajyanye. Bajyanye aho shobundi. Sibye rwa gavuga yango ya matabi nibiki. Cyane rwose iyo bira nibyo abantu bamwitabye. Kandi mwebwe muri bakama ntacyo. Iya nibyo imihango. Yamaze kubiniga this you nigga. Yes my G, wewe ndi kumvusha na wakinwe. Reka nze ahubwo tunaciringa. Urushi none. Umuntu wagutaye mu vie niyo wanje wakinwe ndagaswingingira. Yo. Yego mwana 10 n'ubundi ni wamwe wakintu cyane. Yego urushi none nigga. Yes. None nsi kigi kiko cyaje cyambe ibishati nk'ibyo bakorara. Urunuse. Bagira ukugu kwakintu. Umva se mwana ngaro. Kakagenda ukayura kazi. Nanya nagwangu zazutekera mu bugara. Nagahiriye bebe uri kubona yicaye hari urukumva. Ubu rero njyewe nawe nta kintu tugipanga n'iki. Cyanga mpumuka sutu ngiranga iwanjye. Umva rero mwene kazu ngira mu mitungo yanjye. Nta kintu nyipanga na cyangwa dusenere. Sutu mva mu maso ugenda senyera. Noneho rero wowe niriwe mvuga. Nta kintu mpanga n'abantu bambaye nk'abantu bo muri korari. Dore n'agasatsi nka ka bobo mara ufite. Niriwe mvuga yitushiye aha ngaho ugenda umvira amaso. Utazongera kugaruka. Umva se fiye n'ubundi njye urabizi ndi gangsta kandi rasta ndi ku mutima mani. Hano mfite utuguri tune twangiye twahita tugenda tukatwitamo narangiza nkigumira hano amahudu. Umva rero. Njyewe nsisha ko umuntu uzaza usagara ndi kwirira icyana cyanjye. Njye nduzarisangiye na nyoko rusororo.